Ni Munyawera Elia utuye mu karere ka Gasabo n'umugore bakomeje gutabaza mu murenge wa Bumbogo mu kagari ka Nyabikenye nyuma yaho umwana wabo w'umukobwa afashwe ku ngufu n'uwari umuturanyi wabo bizeraga nk'uko basobanura uko byagenze kugera gashobore kuba yamufata ku ngufu. Umwana akimara gusambanwa ku munsi 19 hari mu masaha ya saa 10 z'umugoroba, nyina akimara kumubona yamujyanye kwa muganga bahita bamubwira ngo ikibazo kimeze gutyo ntitukireba. Hari hariho udusebe, hariho n'amavuta uwo mugabo yamusize, noneho yamujyana kwa muganga, noneho nabo utwo dusebe baratubonye. Yitwa Mutagumwa Sofiane. Naramukoreraga amakazi, arambwira ati rero ujye uzunyubakira ibintu by'amakaro no gukotera nkabikora. Ageze arambwira ati rero abana basanze babona uri umuntu wo kwizerwa, wamfasha nkajya nguhemba ku kwezi, nkajya nguhumbi 50 ku kwezi, nasubira mu kazi nkajya nguha 70. Ndabyemera. Ati rero uzajya uza gatatu mu cyumweru umfashe imirimo, ari namujyanye mu kazi, urumva ko namutekeraga noneho ndi guteka. Arambwira ngo ibyo kurya byahiye, ntabwo yari ari mu rugo, yari yagiye, ariko umwana namuvanye ku ishuri mujyana mu kazi. Urumva umuntu w'umusaza ntabwo natekereza ko yakorera umwana ikintu nk'iki. Yari umuntu urumva ahantu namujyanaga ku kazi yari nisanzuye, nta n'icyo mukekaho. Naramubuze njya kumureba, numva ari kuririra mu cyumba. Noneho nk'umubyeyi numva musatsi umvuyeho, nca muri korodori njya kureba icyo umwana abaye. Duhurira muri korodori, ndamubaza ko amaso yatukuye, uri kurira, wabaye iki? Yego. Ati muzehe. Ati anko, ko amwita anko. Ati anko ampaye ubunyobwa, arambwira ngo arankunda. None se aguhaye ubunyobwa akubwira ngo aragukunda gute? Ngo ampaye ubunyobwa ngo maze anshyira amavuta mu kibuno no mu gapipi kanjye, akajya atsindagiramo ngo ikidudu cye, umaze nkarira ndababara, ngo niko kurira gutya, ngo arangije ngo arantamanaga. Bikimara kuba njye nagiye nataka umusaza mubaza ni ibiki ukoze umwana mbwiye, arahagarara arambwira ngo ntimumarire ubunyobwa bwanjye burahenze, nicyo gusa yashubije akatajya mu cyumba. Ubwo nanjye nahise mbona ikibazo umwana agize, nafashe umwana ndamusohora, urabona ko twegeranye, ndamuzana mpamagara umuturanyi witwa Roza, ntiro nivaho nebera ibyo wankankoreye. Naramuzanye tumushyira ku buriri, tubona koko byabaye. Ubwo mu gusubira kujya kureba anko, najye nsanga yicaye ahubwo kwa Roza. Ubwo nsubira mu gipangu, urumva nani bo mpakora imirimo, subira mu gipangu. Mu kugaruka ndamuzanye anko aciye he, ati anko afashe moto arambwira ngo agiye Kimironko. Bakomeza basobanura iby'iki kibazo cyabo, ndetse bakagaragaza yuko yabahaye n'ibihumbi 200 kugira ngo bashobore kuba bakiyunga. Ibi babigiriwe inama n'umwe mu bakozi b'urwego rw'ubugenzacyaha RIB mu Rwanda, sitasiyo ya Bumbogo, nk'uko basobanura uko byagenze kugira ngo aya mafaranga bashobore kuba bayafata. Ngiye ndasaba ubutabera, kuko niba umuntu yaracitse bakamukura i Burundi, umwana akavurwa bagaragaza ko yasambanye, noneho muri dosiye bakabavuga ngo ntabwo umwana yasambanyijwe, kandi noneho n'umuntu bakaba baramufunguye, urumva ni hohotera. Ndasaba ubutabera rwose, Abanyarwanda n'igihugu cy'u Rwanda n'ababishinzwe bose barenganure uyu mwana, bamu ubutabera, kuko ni akarengane gakabije cyane. Njyewe nagiye kuri RIBU ndababwira nti sikakomeza kumpamagara nsaba ubwiyunge, nti ubu ndabigenza gute? Ati wowe komeza umuvugishe, kuko ahantu ari ntago turamubona, kugira ngo telefoni atayikuraho, kandi ntumurakarire, umwereka ko nta n'ikibazo mufitanye. Amafaranga yemera ngo arambwira ati rero njyewe ngiye kuguha 200,000 uvuze umwana, kuko nari nzi uko urya waciye inshuro. Ubu uri kuvuza umwana, iyo miti irazengereza, atari ko tube tubyoroheje. Ugeze ubimenyesha RIBU ko ayo mafaranga yaguhaye, RIBU yabikoze iki? Njye narabahamagaye kuri RIBU mbabwira icyo kibazo, kambwira ko amafaranga n'ubwiyunge, bo barambwira ngo ninkomeze mwereka ko nta kibazo gihari, mbyemere, bazagera aho bamufate, kuko ntabwo nigeze mbiceceka. Hashize nk'iminsi nk'ibiri, noneho banzanira 200,000. 200,000 narabifashe, kuko ntabwo nagombaga kuyasubiza inyuma, kandi ayo mafaranga ndanayemera, kandi ntacyo nafite cyo kurwaza umwana, ayo mafaranga ndayafata, kandi ntabwo nayafashe rwihishwa, narabivuze, ntabwo nabicecetse.
Ibi kandi bikomeza bishimangirwa n'umwe mu bayobozi b'inzego zibanzemo muri aka gace nawe akagaragaza yuko akagombye kubagira igikorwa uyu mwana agahabwa ubutabera. Njye nitwa Niyo Mugaye Emmanuel, abandi umuyobozi w'isibo. Nagiye kumva numva umusaza utuye mu iyo sibo yakenda bikiza hamwe, numva arampamagaye ari kumbwira ngo urashaka ko nzamuhuza n'uyu musaza. Se namwe senza guhuza nawe kubera iki? Ngo nakoze amabara. Nakoze ayo mabara se. Ngo nafashe umwana ye ku ngufu. Mune ndagira ngo uzampuze nawe ariko ngo uzampuze nawe nka 5 z'ijoro ko kugira ngo police itamfata. Ntambwa tere nyine nta kibazo muzehe naguhuza nawe nta kibazo. Wowe none nk'umuyobozi wigeze gukora raporo imenyesheje n'inzego ziri hejuru yawe byabaye kuri uyu mwana wohotewe? Narebe bizimenyesheje nawe bwi umuyobozi w'umutekano bibwa no umuyobozi w'umudugudu bose barabizi. Ngire nk'umuyobozi ko icyo nkeka ndakeka yuko ari akarengane kubera yuko niba umuntu yaracitse agacika urugo rwe kandi gucyaha yiyemerera bakaba bamufunguye, ndumva ari guhohotera rwose aba babyeyi. Njye numva yakurikiranwa uriya musaza aba babyeyi bakarenganurwa. Ni mu gihugu twateguraga inkuru twagerageje kuvugisha umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyari mu Rwanda bwana Dr. Murangira Thierry ntibyadushobokera. Gusa twese tuvugana n'umuhuza bikorwa uhagarariye uburenganzira bwa muntu Krado ari Evariste mu Rwanda shyaka, maze avuga yuko kuri iki kibazo bagiye kuba bagikurikirana ndetse agira n'ubutumwa agenera ababyeyi muri rusange. Icyo tugiye gukora mbere na mbere nuko kuba haratambwa ari amafaranga ni ibintu by'indonke ku bana. Tugiye gukurikirana dosiye tumenye uko imeze, ndavugana n'abantu bo mu bushinjacyaha bumve uko dosiye imeze y'urubanza n'impamvu yatumye uriya muntu bamurekura, noneho dukora ubuvugizi akaba yakongera gukurikiranwa ashingiye ku biraba biri muri dosiye iroba twabonye. Noneho nkabwira n'ababyeyi buriya mwana kujya batangira cyangwa ababyeyi muri rusange kujya batangira amakuru ku gihe kugira ngo n'ibimenyetso byabasha gutuma icyaha kigendwa neza bibe bitasibangana. Kugeza kuri ubu uyu musaza nyuma yo gukora aya mahano akaba yaraje kurekurwa. Gusuka bakibaza icyatumye arekurwa mu gihe natwe amwe mu majwi twifitiye yiyemerera yuko yasambanyije uyu mwana, ukaba wakibaza icyaba kibyisha inyuma bikakuyobera. Remy Ngabonziza, BTN TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Bumbogo. Ibi byagarutswe kuri uyu wa kane ubwo abatuye mu kagari ka Rugenge mu murenge wa Muhima bibukaga ku nshuro ya 2029 Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muhima Mukandori Grace atangaza ko aka kagari gafite umwihariko kuba ariko kari karimo ibyobo byinshi byarushwemo abantu baba bishwe cyangwa se bakiri bazima, ndetse no kuba hari abicirwaga ahitwa kuri Seine de Bi hazwi nko ku kiraro kigabanya umurenge wa Kakiru n'umurenge wa Muhima. Gahunda yo kwibuka yatangiye ku itariki 7 icyumweru cy'icyunamo gisozwa ku itariki 13, ariko gahunda yo kwibuka nk'uko yashyizweho n'urwego rw'ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu tuzakomeza kwibuka kugera muri ya minsi ijana. Muhima rero tumaze iminsi twibuka mu tugari dutandukanye. Kuri uyu munsi rero turiho turibuka ku rwego rw'akagari ka Rugenge. Mu by'ukuri Jenoside yarakozwe, Abatutsi baricwa inzirakarengane, bicwa mu buryo ntatabona uburyo asobanura, ariko by'umwihariko iyo tugeze Rugenge nk'ahantu hari ibiro bya segiteri hari amateka menshi, hari amateka akomeye. Ngira ngo nk'uko mwabikurikiye namwe mwiyumviye imiryango myinshi yabuze ababo, ndetse mwiyumviye ko tunafite n'umuryango wazimye burundu. Uyu munsi twibuka twese dufite inshingano. Njye mu kagari ka Rugenge ni naho dufite amateka y'ahantu hari icyobo bakundaga kwita Senide, aho bafataga Abatutsi bakabajyana muri icyo cyobo bakabajugunyamo. Mujya mwumva aho bita ku kiraro akenshi n'Abatutsi barabafataga, interahamwe zarabafataga zikabajyana ku kiraro hejuru bakaba sinzi uburyo nabivuga ariko bakabica banyuze ku kiraro hejuru babashyira hasi munsi ya cya kiraro kindi. Muzi ko dufite ikiraro cyo hejuru ndetse gihinguka hasi. Bamwe mu batanze ubuhamya barokokeye muri aka kagari by'umwihariko muri Saint Paul ndetse na Saint Famille bavuga ko ubuzima babukesha Imana ndetse n'inkotanyi zabarokoye, bagatangaza ko kuri ubu hari icyizere cy'ubuzima. Ariko koko nabonye abavandimwe banjye aribo mwebwe abenshi muri mwe mfite umuryango mugari, iyo ndeba Gasasa nkareba Masengo nkareba n'abandi numva nkomeye, numva mfite umuryango. Ubwo hari Jean Paul mukuru wanjye nakurikiraga
na Jean Chrysostome bucura bwacu ambwira ngo wenda n'uburaburizo wenda uyitwa Teteri yaba yarokotse kuko wari muri Saint Famille ariko nawe nti siko byagenze kuko kuri uwo munsi nyine twabozaga Saint Paul nawe bamwiciye hangahe imbere ho nabandi benshi twarukanye bo muri aka kagari kandenge n'abandi benshi mu Rwanda turashimira Imana yaduhaye abanyarwanda abana b'abanyarwanda bagira umutima mwiza bagira umutima w'impuhwe umutima utabara akaduha inkotanyi zikadutabara zikatuvana mu menyarubamba none turiho. Umuyobozi wayibuka muri aka kagari Nsanzimana Leopolo avuga ko abarukutse genocide muri aka kagari ka Rugenge bahagaze neza ndetse ngo bani yubatse aho banafite icyizere cy'ubuzima cyaba icyo kubaho none ndetse nejo, gusa akavuga ko akiri imiryango ifite ikibazo cy'amacumbi igera kuri 3, gusa katangaza ko nanone iyi miryango yakorewe ubuvugizi kugera ku rwego rw'akarere. Kagari ka Rugenge iki kibazo kirahari, navuga ko dufite nk'imiryango igera kuri 2-3 rwose iri hasi ikeneye icumbi mu buryo bwihuse. Imana idufashije kandi leta y'umwe n'umubyeyi izadufasha nabo babona icumbi nk'uko hari abandi batari barifite bo mu kagari kacu bagiye baribona, ariko abo ngabo twabara nk'imiryango 2-3 irahari, cyane cyane nk'umuryango wa Odari Joseph ufite ikibazo cy'inzu, hari undi musaza witwa Busharero Emmanuel nawe ufite ikibazo cy'inzu we n'inzu iri kuri Ruhurura, hakaba n'undi mu papa umwe inzu y'amabatava witwa Manuel nawe rero nk'abo ngabo tugize amahirwe nabo bagira imibereho myiza bakabona icumbi ribabereye. Perezida wayibuka ku rwego rw'umurenge wa Muhima yasabye abarokotse genocide yakorewe abatutsi kwishakamo ibisubizo bagafatanya hagati yabo, aho yatangaje ko kuri ubu hashyizweho ikigega ubwabo bahuriramo buri kwezi hatangwa umusanzu hagamijwe gufasha abacitse ku icumu rya genocide batuye muri uyu murenge kugira ngo babe babona icumbi. Asaba abarokotse genocide mu kagari ka Rugenge nabo kwishakamo ibisubizo muri ubwo buryo bakaba bakunganirwa aho bagize intege nke. Ibarushimwe biwe kikeve Christia BTN TV i Kigali.